couple, which communication style we use as a couple? Nubuhe buryo tuganiramo nk'abakunzi. Njye uraza kuvuga ukwawe, njyewe mbona muri ubu buryo ndi hano ndi kure nawe ukaba uri kure, ni uburyo bw'ikoranabuhanga cyangwa se social media. Ariko ikintu mboneraho no gushimira Tesha imbere y'abantu bose, Tesha ashyiramo amayinite. Murabizi ukuntu amayinite yo guhamagara muri iki gihugu ari menshi. Ashyiramo amayinite kuva nagera muri iki gihugu, maze umwaka ugiye kongeraho amezi 2 ndumva, ariko buri gihe arampamagara yabishoboye. Arampamagara agakoresha telefone. Njyewe rero ibyo bintu ndabyubaha kuko nta na rimwe nari nabasha kumuhamagara nk'uko bikwiye. Njyewe namuhamagaye nshobora kuvuga ngo no, bikahita byikuba ko aya mafaranga ari menshi. Ariko ndagushimira n'imbere y'abantu bose, ababireba n'abatabireba n'abazabyumva, kuba umpamagara kandi ukoresheje amayinite yawe, udakoresheje internet. Ndabyubaha. Ntabwo nzi aho amikoro yakura, ko sintekereza ko ari kubera amikoro, ahubwo ni umutima uguhatira kubikora, kandi ndabyubaha. Ubwo niyo communication. Naho ubundi communication style turavuga nkumva cyangwa nkavuga ukumva, nyine dukoresha kuvuga. Ntabwo nzi nubwo utabibuze ama message za Brian ari kwandika ntabwo nshobora kuzisoma, ntabwo azi gusangisha mu cyumba, ntabwo nshaka kuzisoma. Ikindi ngo are you comfortable expressing your thoughts to Tesha or feelings or concerns? So for me, ibijyanye no kuba comfortable cyangwa kumva nisanzuye nkubwira, ntekereza ko byanyoroheraga cyane nkiri hafi yawe, uburyo naba nakora akaje nkatavuga ni bebe ni good. We ntabwo ujya usaba imbabazi. Yego, kugira ngo Abina asabe imbabazi. Kugira ngo Abina gusaba imbabazi sha yakwemera akabipostinga akagusaba imbabazi kuri stati, ariko kwegeraga kubwire ngo sorry hanze munsize hanze kabisa, ariko naribi sigaye uzisaba akana keza. Bon, example of a challenge of trust. Oh yeah, example of something that challenged you, and how did you support each other and trusted each other through it? Ngo dutangure urugero rw'ikintu ntatubayeho kibi, ngo ni gute twafatanyije, ni na gute twahanye icyizere. Njyewe ngo ninjye uri kubazwa kuko ibibazo ninjye babihaye, ndavuga ikintu nzi na twaciyemo kigoye. Urebye ni imiryango yego. Ebana hari igihe kabisa mu rugo njye bambwiye bati hitamo Tesha cyangwa uhitemo twebwe. Icyo kintu rero nko kubaza umwana ngo urahitamo papa cyangwa urahitamo mama, none se ubwo none se wahitamo iki? Ntabwo ababyeyi ni abantu umuntu azahora yubaha. Umuryango ni ikintu gikomeye mu buzima bw'umuntu. Sinumva ukuntu nabyuka nkakatira umuryango wanjye. Nibo bampaye icyo kurya, nibo banatumye Tesha amenya narakuze. None se ubu Tesha ari kumenya ntarari barangaburiye, yari kumenya ntakarabye se bampaye aho gukaraba. Umuryango rero ni ikintu cyo gukunda ubuzima bwose, cyangwa sinzi ukuntu nabisobanura, ariko njye nkunda umuryango wanjye. Rero ndumvise ikintu ari cyo kintu cya mbere naciyemo kibi cyane. Naranarize ndabyibuka ijoro ryose. Si ubyibuka? Byari bisokoje nabi kabisa, ariko bo urebye impamvu bavuga ati uri mukuru, abantu bakuri inyuma bazajya bakureberaho, nabe babaye abo ba LGBTQ cyangwa se n'ibindi bintu buryo buri wese abyita. Ati hitamo kuba watanga uburere bwiza n'ishema ku muryango, cyangwa uhite muri amukobwa, kandi umuhitamo ubwo tembea na Yesu. Rero nararebye mbona byose ni ibintu nkeneye. Ari Tesha nari mukeneye, ari umuryango nari mukeneye. Aho ngaho ni handi utangira gukina. Nkeka ko uburyo twabikoze twabwizanyije ukuri, mbwira Tesha nambwira ntabwo nzigera nguhitamo kurusha uko nahitamo umuryango, ariko ndashaka kureba ko nabasha kubana nabyo. Rero nkeka ko biri no mu bintu bivugira aha, biri mu bintu byampaye imbaraga zo kuvuga ngo fate visa nari narabitse mpaguruke njye Canada. Njye nta na rimwe nigeze mbyuka ngo mvuge ngo ndashaka kujya kuba mu mahanga. Mu Rwanda nari mbayeho neza, naryaga neza, narakoraga, ariko mu bintu byavuze natekereje ko kugenda
izatanga amahoro mu buryo bwo kugira ngo umuryango ntawubangamira mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuko imbuga nkoranyambaga zari zitumereye nabi. Resitora umuntu yajyamo bakamureba aho uciye, akagira abagutuka, amamesaje y'ibitutsi, ibintu byinshi cyane. Ariko uburyo nshimira Tesha nuko yahabaye, yambaye hafi, umuryango uramuzi, nta nubwo bamwanga, ahubwo ni kwa kundi iby'umuco, iby'ukuntu abantu babanyeho mu Rwanda biragorana kubishyuza n'ubu buryo abantu babitwa ko batandukanye. Ubwo rero ntekereza ko twabaye support, kandi habayemo n'icyizere kuko na Tesha nawe baravuga ku ruhande rwe nawe ntiyari yorohewe. Ntabwo ntekereza ko ari umuryango wanjye gusa wari wabigize intambara, ariko bose bon ku ruhande rwanjye njyewe ubu basigaye banyumva niko mbibona. Ndi hano kure, ntekereza ko nanamanutse nkaza mu Rwanda bizaguma uko, kuko barankunda. Wenda icyo bagomba kwiga kubana naco n'ukungu kumeze n'unkundana nawe. Bon, nkomeje, how has your trust been tested and how did you overcome it? Ngo ni gute icyizere cyanyu cyajegajejwe, ngo ni gute ngo mwabashije kubitsinda? Ntekereje kuri ibi bigaruka kuri icyo kintu cyavuze cyo kuba ndi bisexual. Murabizi muri LGBTQ2S harimo L lesbian, G gay, B bisexual, T transgender, Q queer, 2S spirits. Ubwo abantu batazi icyongereza ubwo irahari, byabafasha cyane mukagenda mukareba icyo bivuga. Rero njyewe ndi muri LGB, ndi B bisexual, ukuvuga ngo nakundana n'umusore, nakundana n'umukobwa. Mbere nakundanye n'abasore, yari amahoro kabisa, ntabwo nabura kubivuga. Uwo nakunze uwo ari we wese naramukunze, nawe yarankunze. Kuba byarahagaze ni ibihe, ni nko kuva mu gihugu kimwe ukajya mu kindi. Hanyuma ubu ngubu nitwa ko ndi B ariko ndi kumwe na Tesha, ubwo nawe araza kubabwira uko pronoun yiwe imeze. Rero ibyo bintu ntekereza ko ari byo bintu byagiye bituma trust icikagurika, kuko nimba uri B ni ukuvuga ngo umusore naca ushobora guhindukira gutomboye. Njyewe mu ba B by the way mbivuga hakiri kare, n'abakobwa munyandikira mujye mureka kunyereza. Ntabwo nje nkunda abakobwa, nje nkunda abatomboya, ariko sinkunda bose nkunda uyu nguyu muri kubona. Ubwo rero ndumva mbasubije mu bantu baba bisexual. Rero hari igihe ushobora gukunda umukobwa umeze nkawe, nk'uko yaba ari umukobwa cyane, cyangwa se umukobwa kumera nk'umusore, cyangwa se umuntu wihinduye, biterwa n'uko wiyumva. Njye rero nisanze nkururwa n'uwo mukobwa mbonamo ubugabo. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni umugabo, n'abantu mukunda kumumenyera, kumubaza, nawe ubwo arabibwirira. Ntabwo ari umugabo, ariko ni umukobwa ufite ubugabo muri kuri njye n'ubutwari, nanabivuze neza. Rero ubwo ku kijyanye na trust nkeka ko twabaye tested, kubera ko njye mfite uko ntandukanye nawe, nawe afite uko atandukanye nanjye. Rero hagiye habamo gukocana rimwe kabiri, ariko imyaka 2 n'amezi 7 murumva ko ntabwo twacitse intege, twaragerageje kabisa. Hari ikintu ufite cyo kunywa Tesha? Nta kintu nshaka cyetse amazi. Okay, bon, ihangane cyane kuko ngiye kugira icyo nanywa kabisa. Ibyo byawe. Okay, kibazo ya abantu bari kutubaza hano bari kwandika, turaza kubasubiza niturangiza gusubiza ibibazo batubajije. Kibazo bibiri bya nyuma ngiye gusoma ngo is Tesha a boy or a girl? Ariko subuko bra, nje kubereka ujyane nabo muri dutu bereke. Wells. Oya, nutinyuke nawe urabizi. Ngo nabereka rero Imana ikutembereza. Drapo ndi kubona inyuma yawe. Kra. Uzi ko muri serieze. Kra. Namakuru baba bafite Okay, ikibazo cya nyuma, ibindi turaza kugenda tubicamo kuko ngiye bya bibazo mwabajije kuri goddamn iraguye. Uretse gato
Okay. Ese ko batanabonye uwo nayimanitse kuri Snoop Dogg. Number 1 Yabba Dabba Do. Uretse gato twakomeje. Bon. Ikibazo cya nyuma Tesha urahita ujya ku byawe kabisa. Yewe ntabwo nabivamo. Ngo are you respected while expressing different opinion? Njyewe Tesha mubwiye ibintu bitandukanye n'ibitekerezo bye. Shima Imana cyane niko ateye I think cyangwa ninjye abikoraho gusa ariko aranyumva pe aranyumva hari n'igihe aba adashaka no kubyumva yumva ari ndi kumwabyiza nyine ndi kumumenyera cyane ariko ukabona ari kunyumva. Ikindi kintu ngo forgiveness, how does muri icyo kibazo nyine ngo forgiveness ngo how does it occur? Tesha umuntu nakoze amafuti ya mbere na mbere hari ikintu nakoze kibi cyane si kimwe si bibiri yamya mpimbabazi ntabwo mbizi wenda araza kubibwirira ubwe ntabwo nzaho uwo mutima ukura ko ngiye gutanga imbabazi n'ibintu bingora ntabwo nanga imbabazi icyo nacyo ni icyaha ngira ariko watanga imbabazi pe yampaye imbabazi inshuro irenze imwe ebyiri eshatu sinazibara ariko imbabazi nagaruka kuvuga ngo ntago yuzuye mu mutwe kuko nawe ni umuntu cyangwa iki ariko yamya anyumva akanyubaha akampa n'imbabazi ntabwo nabura kubivuga buri ibintu umuntu nakajya atsinda kuvuga ibintu ngo niturangiza umuntu azapfa atabivuze icyanyuma ngiye gusubiza ngo if you ever break up with it yamenyereye ngo if you ever break up with Tesha, are you going to date another woman or another guy? Ntabwo mbizi pe njyewe namye mvuga ko njyaho urukundo ruri kandi rwinshi simbyifuza ko icyo kintu cyabaho cyo kuvuga ngo dutane ko nta muntu ntekereza ko abantu dukunda kubaka kurusha uko twasenya rero nanjye mbyifuje byaba ari umugisha tubaye tugumanye igihe kirekire mu mahoro nbyongereho nanone mu mahoro kuko kugumana nanone mudafite amahoro ntacyo bimaze rero nyuma ya Tesha bibaye ngombwa ko dutana bisubira kuri kwa kundi nteye njyewe ndi bisexual which means haje umugabo akaba ari we ugiye kuwunshyiraho urwo rukundo rwuzuye kunyubaha na mbere mbivuge yubaha Imana nubwo wenda bitugora kuyubaha ariko ayubaha ntafatu ariko hanaje nanone umutomboyi nta mukobwa nje nakwemera aho ibyo byagura umukobwa bano b'abakobwa nkanjye wenda rataye ibyo ntabwo byavamo ariko haje nk'umutomboyi wenda kumera nka Tesha anyubaha ankunda ariko mbere nubaha Imana yes namukunda nyine nimba yaba nkunda nawe cyane kurusha uko Tesha yankunze ubwo byavamo dore se mbabetse ko nje gukundana na Tesha nuko yankunze cyane nkanabibona ukuntu anyubaha ubwo nyine niko kuntu twakundanye ko naga ari ibintu byikoze naga ari ibintu automatique kuko ni nawe wa mbere nari nkundanye nawe ngo ndumva mbasubije jambo ni iryawe Artesi Tesha cha wanyinishije pe yego tongera murakoze cyazabina ntabwo ushaka kumva ukuntu umeze byagoranye ngo byagoranye gusa mbere yuko njye mbasubiza ibyanjye reka nze mbanze mvuge ku kantu ko kuba nkunda kubabarira ariko nta nubwo ari wowe wenyine njye nyine n'umuntu uwo ari we wese yansabye imbabazi ndamubabarira but muri relationship mbere na mbere urabanza ukamenya ko uwo muntu ari umuntu nyine tu yakosa nawe nk'uko wakosa hari amakosa wenda atababarirwa abantu batajya bababarira umuntu ashaka kugukosereza ukavuga uti uri muntu ntabwo nzongera kumubabarira birangire iki n'ibiki ariko abantu n'ubundi abantu baba bakundana cyangwa se n'abantu baba ari inshuti mbere y'uko wanga kubabarira umuntu ujye wibuka ko nyine uwo muntu ari umuntu tu
ikindi muri relationship nyine njye nubaha impamvu uba ukiri kumwe n'umuntu nyine kuko haba harabayeho amakosa menshi cyane, ntabwo mwabana mudakoserezanya, juste wubaha iyo impamvu nyine. Hage babe, ni gute nkunda kubigusobanurira? impamvu yatumye icyo kintu agikora, sinzi n'irindi jambo bari kujya uvuga, I don't know, but nzi kuvuga ngo impamvu yatumye umuntu akora icyo kintu. Oya, ahubwo urareba ukavuga uti ese uyu muntu dukundana ikosa ryose akoze nimvuga ngo birangire, ni iki kintu uzaba ushaka mu buzima, keretse niba uba waragiye muri icyo kintu nyine uri gukina. Uko akosheje, kuko muri relationship biba byiza iyo habayemo abantu babiri mwese muvuga let's fix this, apana wundi uvuga ngo let's end this, wowe ukavuga ngo let's fix this, aho ngaho nta hantu muba muzahuriza. So it's better ko mwese nyine muhuriza hamwe mukavuga let's fix this, icyo ari cyo cyose twagifixinga, keretse wenda iyo byanze nyine bikarengera ko umuntu n'umuntu arababara. Ariko nanone ngiye ku giti cyanjye, umutima wanjye nta kintu na kimwe utakwakira, you know. I know. So that's why nyine mba nakubabariye, tukandi ngenda nababarira no mu buzima busanzwe. Sinkunda kwanga kubabarira, gutanga imbabazi ni byiza cyane. Albira ntago ajya apfa kubabarira, ariko nawe asigaye ababarira, yarabyize, narabimwigishije. Venom. So njye ibibazo byanjye ndasubiza 6. Ndasubiza 6 kuko abantu benshi banjye ntabwo bambajije ibintu byinshi. Bamwe barambwiraga ko badukunda, abandi ikibazo cyagarukaga n'igihe nababazaga igihe tuzashakanira, you know. So the first question, tell us your love story and an advice on how to come out. Arbin, urajya umfasha? Oya, banza nanjye ndavuga nyuma. Our love story rero njye nubwo mba mbyibuka cyane, Arbin agira ubwonko bukora vuba vuba, ubwanjye nabwo burakora ariko nyine bwibagirwa fu. Arbina najyaga mubona kuri Flash, ntabwo najyaga mubona kuko sinajyaga mbireba ibyo bintu bya Flash, ahubwo byagenze gutera. Ndabyibuka njyewe. Byagenze gute? Wabonye kuri post ya Brian, sibyo? Nakubonye kuri post ya Brian, yari yaje gukorera iwanyu kwacurangira. Ndamubwira ampa nimero y'uyu mwana. Brian rero nawe ni gangster, nta nubwo abashaka kumenya icyo yishakira, buriya yagize ngo tugiye gupanga business. Arayima hage narakwandikiye cyane naraguhamagaye. Njye nzi ko ikintu cya mbere nakubonye ni message wanyohereje ndende ngo urashaka gukina filme. Beti. I don't know, ntabwo nibuka, ariko nzi ko narakwandikiye ndakubwira ngo ndi umufana wawe. Mu by'ukuri ntabwo njye nari umufana wa Albina, ntabwo namufanaga pe, kuko nibyo yakoraga sinari mbizi, juste nuko nabonye bamupostinze njye natekereje ko nyine afite ibyo akora, umuntu yabera umufana nyine tu. Nashakaga gutereta ariko narabuze uburyo ki nyine nateretamo, ntangira mvuga ngo ndi umufana, by'ubufana bivaho. Albina rero nyuma ndamuhamagara n'inshuro 3 yaranze no kunyitaba, bwa kane ngira ngo aranyitaba, ndamubwira ndagukunda, njyewe nabonye gukina filme n'ibiki, nabonye amafilme mu kinamwe bwatandukanye n'aya ngayo mu Rwanda bameze nk'amatiatre. Ndamubwira ngo azaze kumusura. Albina rero akunda ibiryo, arambwira ngo uzantekere nzaza kugusura. Ndamubwira okay nzagutekera. Icyo gihe ntajya yica gahunda ari ibiryo, upfa kuba harimo ibiryo abari bugusure, nagashaka kwica gahunda.
ukuntu bari kugusereza ngo ibiryo. I know ntabwo nzi kubivuga fresh kandi ni duzi. and araza nyine kunsura yambaye agakanzu keza karimo umukara n'umweru. Ntabwo nshaka kurya none. Yambaye agakanzu karimo umukara n'umweru. Oya ni kamfunge hano. Barimo barakomeza abandi. Yo, hano wihangane. Hano tubabarira. Kanazimeze nabi wihangane. Araza Albina ndateka. No, hari umushuti wiwe twari duhuje witwa Mick. Ayumva ko na Mick ahari, aravuga ngo ibyo ari byose nyine Tesha nawe niga ntari bikangeyo. Araza turarya turasangira. Muzi ibintu byabaye. Albina yahise ahamagara boyfriend w'icyo gihe yari ari muri relationship. Aramusanga aza kumufata, sinzi ahantu bari bagiye. Bro, narababaye. Yavuze uyu mukobwa ntago ari muzima kabisa. Ubu ntago abibona ko nshaka kumutereta n'iki. Ariko ibyo ari byose ntago yabibonaga. Yumvaga bitabaho cyane ko yarataranakunda nawe n'umukobwa, I guess, sibyo? Yeah. Uwo boyfriend waraza turaciringa. We yari n'umwana mwiza, twese duhuza turaciringa. Nyine aramutwara. Mushyiremo imiyaga mbabarira. Okay, twagiye. Aramutwara nyine tusigara mbabaye kabisa bya bindi byiza. Noneho nyine hashira. Urumva twahise tumenyana kuko yari yansuye, dukomeza tukajya tuvugana. Nkajya mwandikira za message za story mujya mwumva mu mafilime cyangwa se ikitu bitabo byinshi cyane. Mubwira uko niyumva n'ibiki. Albina nyine rero iyo ari muri relationship nyine ntago akunda ngo kuvuga ngo gutendeka ngo ibiki. Oya, icyo kintu nyine muziho tu. Iyo nyine mukundana mukundana. Hajya hakurikiyeho iki shaka? Bo warambeshaga ngo ugiye gupfa, ngo nintakunda ngugiye ngo kunyibagirwa, ngo ugiye mu mahanga ngo uzagaruka waranyibagiye ukankubita indabyo. Urumva warankinishije mu mutwe tu. Ya cyo mbivugira Tesha zigutereta number one Respect. Number one. Albina we ntabwo ujya utereta uravunana. Ndavunana ariko uratereta tu. Nose kuwambasha. Nuko ntagivinze up ariko uravunana bya danger. Vunana gute se? Ntabwo wumva. Ntabwo numva. Ajya okay, love story going. Byarangi bon. Nakomeje ndamugigira nyine ndagigira nkuko nyine ntabwo najya mvuga ngo naragigiye ngo ejo ngo tugasohoka ngo ibiki. Oya, nyine naragigiye nkuko uzi ko umuntu yagigira tu. Ndagigira. Ubwo rero umunsi umwe ndi kumwe n'abashuti banje na gahunda nifitiye, ndaho ndyamye nyine narumiwe tu. Albina aramamagara arambwira ngo duhurire Lemige ni Nyarutaramanje. Ngenda mfite ubwoba ndavuga none nagiye kumbwira sinzongere kumuvugisha ibiki nyine mva mfite ubwoba pe. Abashuti banje barambwira ati wowe turagusengera, hari n'igihe byaba bigiye gucamo wegere.